Basuze nanjye mbifurize kugubwa neza aho muri hose. Uyu munsi rero ndi mu karere ka Bugesera, ni mu murenge wa Nyamata, nagiye mu kigo cyita ku bana bafite ubumuga. Ndi kumwe n'umukobwa witwa Fiona Umwiza, first run up muri Miss Rwanda cyangwa igisonga cya mbere cya Miss Rwanda. Fiona, umeze gute? Okay, hano turi ni muri AVH umurerwa ikigo cyita ku bana bafite umuga bwo mu mutwe. Nubwa mbere uhageze byari bimeze gute? Ni experience ni experience nzemo ibintu byinshi cyane, ntabwo navuga ko ari byiza, ahubwo birababaje ku giti cyanjye. Nubwa mbere nje gusura abana bameze gutya, so ni experience nzemo ibintu byinshi cyane ariko so ngira ngo turakomeza kubiganiraho. Nabana 22 bafite ubuzima butandukanye, ukihagera ni iki kintu cyakubayeho wiyumvaga gutya? Numvaga mfite ubwoba kuko n'ubwa mbere narinje gusura abana bameze gutya. So ibyo na experiences and expectations z'uko nabitekerezaga niko byagenze. So ni ibintu biteye agahinda cyane. Hari abana bafite inkuru zitandukanye kandi bagiye uganira, hari nk'umwe wagukoze ku mutima? Hari cyane, ni bose. Ntabwo navuga ngo iki ngiki ngiye agaciro kurusha ikindi, gusa buri inkuru yose y'umuntu ibiremereye kandi ikora ku mutima. N'abana babonye ko bafite byinshi bakeneye kuri sosiyete, bafite byinshi bakeneye ku Banyarwanda, ni ubuhe bufasha? Uri umwe mu bantu waje kubasura, nabwo ni ubufasha, ariko nanone wowe wabinyujijemo amaso, ni iki kintu wabonye bakeneye? Ikintu bakeneye cyane ni uko twebwe tubitaho. Ku giti cyanjye ngiye kubakorera ubuvugizi ahashoboka aho ariho hose, byaba ari ukubafasha financially, byaba ari ukuza kubasura, byose ni abana bakeneye kwitabwaho, ndetse ni nk'abana basanzwe nk'uko habaho abana badafite ubwo bumuga. So umwana ufite ubumuga nizeye ko ameze nk'undi mwana wari we wese. So ni byiza yuko tubitaho, ahubwo ntitubatererane ngo tuvuge yuko ari abana bafite ikibazo cyangwa bameze ukuntu runaka. Tubafate nk'abana basanzwe kandi tubiteho. Tubafate nk'abana basanzwe kandi tubiteho. Kenshi hari igihe duhugira mu bindi, kenshi hari igihe duhugira mu kwita ku buzima bwacu bwa buri munsi, ugasanga ntitwita no kuri aba bana bafite ibi bibazo. Byakusigira ihe somo? Byansigiye isomo rinini rikomeye cyane, kubera ko tujya turebesha amaso yacu ibyo atubwira, ibintu biri hafi byose, ariko ntitumenye something that is deep cyangwa ikintu kiri kure y'icyo ngicyo. So ku giti cyanjye ntabwo n'experiencingaga ibi ngibi. Mbere na mbere nkushimira yuko wamfashije muri kino gikorwa, kunzana hano kureba abana bameze gutya. Ku giti cyanjye byankoze ku mutima, kandi ikizashoboka icyo ari cyo cyose, haba mu butunzi mfite, haba mu kubakorera ubuvugizi, nzagikora ku giti cyanjye. Umaze kuhagera bwa mbere, wanabasuye, ubonye uko bameze, what next? Ni iki kiri bukurikireho? Nk'uko nagumye mbigarukaho, ndabakorera ubuvugizi ahariho hose hashoboka, kugira ngo hari abantu benshi batazi yuko n'abantu bantu babaho, by the way. So aho ariho hose hashoboka, aho nzakomanga hose, n'abarimo kunkurikirana mu by'ukuri muzanyakirane n'amaboko yose. So icyo twabafasha cyari cyo cyose muri ubwo buvugizi, byaba ari financial kubitaho, byaba ari kuza kubasura, kubaganiriza no kubareba, byose.
Okay. So, ubutumwa ku Banyarwanda muri rusange, ubutumwa ku Banyarwanda, ariko nanone uze no kwibuka kugenera ubutumwa ababyeyi bataba bana cyangwa se bababona baka kuko abana benshi baba baratawe n'imiryango yabo, ababyeyi babata cyangwa se imiryango yabo ibatererana. Duhere ku Banyarwanda muri rusange. Okay, ku Banyarwanda ndumva nahera ku babyeyi. Ku babyeyi batererana abana babo, ufata umwana nk'uwawe. So niba ari waramubyaye, wamubyaye uzi neza yuko ushobora kumwitaho. Aramutse avukanye ikibazo cyangwa se bikagira ukundi kuntu bigenda, nizere yuko umwana wese ari umwana. Niba ari n'umwana ufite ubumuga, nawe n'umwana dukwiriye kumwitaho nk'umwana usanzwe, kandi ntitubatererane n'ukuri, ahubwo tubiteho. Kuko nabyo ni umugisha. So kubatererana ndumva atari yo solution. Ku babyeyi barimo kundeba none ni ikintu mbasabye mbikuye ku mutima wanjye, ntitubatererane ahubwo tubiteho. So kuri ku Banyarwanda muri rusange, icyo nabasaba nk'uko nanjye ku giti cyanjye nari meze, ntabwo nari nzi ko cyane. So ku batabizi mbakanguriye kuza kubisura kwa ngo murebe uko bimeze, wenda nibwo mushobora gufungura umutima wanyu mukareba uko situation z'ubuzima ukuntu biba bimeze. Hanyuma ku bashaka gusapotinga kino gikorwa, baze kunyandikira cyangwa kukwandikira, tuhere uburyo ki twabafashamo kugira ngo ubuzima bwabo bagere ejo heza hazaza. So ngaya ngukora ni Fiona twari turi kumwe. Fiona, nubwo wanyujije mu karira gakeya, banza ari emosiyo zari zije cyane? Ntabwo ari ikintu gishimishije kubireba nk'uko nabikubwiye. Niyo mpamvu ubungubu biranga iyo ubarebye ukareba uburyo ki ntacyo watanze kugira ngo wowe umeze gutyo. Ukareba umwana ukuntu ameze, murangana cyangwa arakuruta cyangwa yakaba yari murumuna wawe, ni ikintu kikubabaza cyane. So ikintu cyangukumaga kingarukaho ni ukubwira ati Imana njye ni iki natanze kugira ngo mbe meze gutya. So hari umwana mwari mwakundanye, mwari muri kumwe, muri gutemberana, kumusiga byo byane ni byiza cyane. Sofia, wakoze cyane. Nawe urakoze. Okay, hano nababwiye ko turi I Nyamata, nagiye gusura ikigo kirererwa abana bafite ubumuga bwo mutwe, ko n'izi n'ubundi bumuga butandukanye. Uno mubyeyi twicaranye nk'uko n'ubushize abakurikiranye ikiganiro cyanjye bari bamubonye, niwe arimo amambure fondateur, ariko n'umwe mu bayobozi b'iki kigo. Mamurongera twiyibutse amazina. Murakoze cyane. Nitwa Umunyana Cecile, ndi umuyobozi wungirije muri ya VH Murerwa I Nyamata. Ubushize watubwiye amavuna amavuko y'iki kigo, uko cyaje n'igitekerezo aho wagikomoye. Ku y'inshuro rero igisonga cya mbere cya Nyampinga w'u Rwanda yabasuye, ashaka gusura aba bana, areba uko bameze. Ni igikorwa mwakiriye gute mwebwe? Iki gikorwa kiradushimishije ku buryo cyadutunguye, ariko ni igikorwa cyiza kidushimishije ko kiradufasha kurushaho kudukorera ubuvugizi. Kandi icyo twifuza cyane ni uko abantu barushaho kumenya iki kigo, ikindi bakamenya ibibazo abana bafite ubumuga babana nabwo, kuko aho bigomba kuva ni muri uko gukora ubuvugizi kugira ngo aba bana ubuzima bwabo bukomeze kwitabwaho. Cyane ko aba bana ari ba bana batawe baba hano, n'abana badafite imiryango bakeneye kwitabwaho uburyo bwihariye. Turishimye rero kubona batwibutse bakadusura. Ni ukuri Fiona, Imana imuhe umugisha. Ni umwe muri bakeya, wenda cyangwa se n'umwe mu baje hano. Hari Abanyarwanda benshi batazi n'iki kigo, batazi ko kibaho. Banza ari ugukangurira n'abandi ahari bakahagera. Umva, murushaho kudukorera ubuvugizi cyane. Nawe turagushimiye cyane Emmanuel, kuko wadukoreye ikintu cyiza nk'uko n'ubundi usanzwe ubikora, bikuri ku mutima, n'ubundi bikomeze, ntibirangirire aha ngaha. Mukomeze kudukorera ubuvugizi, dukeneye kwaguka, dukeneye ibikorwa byinshi, dukeneye ko ubuzima bw'abana bwakwitabwaho mu mpande zose, kandi ku muntu wese wumva afite umutima wo gufasha akwiriye gufasha, kuko iyi si tuyirimo si yacu, si ntigira nyirayo. Ariko igikorwa cyiza ni ingenzi, kandi ni imvugo nziza, birafasha cyane mu buryo bwose. Murakoze. Ubushize nza hano twaraganiriye, n'uyu munsi naje. Aba bana ni abana bafite, navuga ngo bagera hano bavuye mu buzima bukomeye, bagera hano bavuye mu buzima bubabaje. Nifuje ko dusangira kuri bamwe, byibuze barusha abandi.
navuga ngo barusha abandi baba baranyuze mu buzima bubabaje ku buryo ari abantu babona ibingibi babona ababana bakumva ko wenda ari nk'indwara bakumva ngo ni ibigini bakumva ngo ni ibiki ako iyo uganiriye iyo njye bushize tuganira hari byinshi nigiyemo nyiramo muri makeya ku buzima bwa bamwe byibuze nawe wibuka wakiriye mu mwiminsi ishize banyuze mu buzima babara murakoze cyane aba bana ubwabo busanzwe basanzwe bafite ikibazo cyihariye cy'ubumuga noneho hejuru y'ubwo bumuga bafite ugasanga akorewe n'irindi hohoterwa birushaho kumwangiza mu buryo bwose ku buryo w'umwana ushobora kumwakira ko ari w'umwana ushobora kurira amasaha ye yose ariko bitewe n'ibyo yibuka kuko ihohoterwa n'ibintu bikorerwa muri we imbere kandi bikamwangiza mu bwonko bikubitiyeho n'ikibazo yifitiye bikamugwa nabi hari nk'umwana twabana benshi twagiye twakira mu buryo nk'ubwo ariko ubu barishimye baraseka baranezerwa nubwo afite ikibazo cy'ubumuga ariko nibura afite ibyo byishimo uburenganzira bwe burubahirijwe hari nk'umwana wenda natangaho urugero umwana twamwakiriye muri iki gihe cyavuba muri iyi corona cyagihe muri lockdown iri total umwana yarababaye pe yarababaye mu rwego rwo hejuru nta yarafite ibiro bigeze muri 12 ngo afite imyaka 15 yari umwana udafite ikintu na kimwe cyutwa ubuzima wari muri ukavuga nanjye mwakira numvaga mfite ubwoba nibaza nti umwana arabaho umwana azabaho hejuru y'ubuvugizi yakorewe akabasha kugera hano byaciye mu nzira ndende turamwakira tumwakiriye tumukorera ibizami byose tumujyana kwa muganga dusanga umwana afite ama infection warwaye ama infection mu maraso afite ikibazo cy'uburwayi bugiye butandukanye inzoka malnutrition ibintu byinshi cyane ariko dukora uburyo bwo kumwitaho bwihariye ubu ngubu tuvugana n'umwana ushimishije pe ubu ngubu tuvugana afite ibiro 28 mu mezi angahe natwe turabireba ukabona ko hari impinduka nini arishimye uramukora hari yego ntareba yifitiye cya kibazo cy'ubumuga ariko niyo umukozeho arishima agaseka ukabona ni ibintu binejeje ararya neza aranywa neza urabona ko ubuzima bwe bumeze neza yaje ari mu muhondo mu mirire mibi mu mutuku mu mirire mibi ariko ubu nta kibazo na kimwe afite ari mu icyatsi ubuzima bwe burakomeje arabyibushye umubiri burasa neza icyo rero kikankoraho cyane nanjye nkumva biranshimishije kubona hari impinduka kuri abo bana batitaweho ariko ubu bakaba bitaweho aba bana iyo bari mu miryango bahura n'ihohoterwa ritandukanye nahoze mbikubwira hari abo tujya tubona hanze ukumva ukabona yarahohotewe nawe hari abagera hano hari barabanje guhura n'ihohoterwa rikomeye ku buryo iyo tutariganiriyeho gutya no mu miryango banza bavuga bati abantu ntibabizi hari abo wagiye wakira barahuye n'ihohoterwa rikomeye barahari benshi bagiye bahura n'ihohoterwa bigatera abana igikomere nubwo afite ubumuga ariko asanga yaranakomeretse ntabwo yishimye ntabwo nta rukundo afite uramwegera wamukoraho kwishima akarira ukabona ko hari byinshi afite ibimenyetso byinshi byamuteye ibyo bibazo ikibazo rero mu miryango hari benshi banabikora atari uko banze babana atari ikindi wakumva ko nta bundi buryo afite ntafite ahari bumusige ntafite ahari bumushyire kandi akeneye no gukorera abandi bana bazima icyo ari bukore arasiga mukingiranye kandi we muri wenda ntiyashakaga no kumukingirana ariko arabona nta bundi buryo afite nicyo gisubizo cya nyuma afite ugasanga abandi aramuzirika undi yamuremeye nk'umwe ubundi mufite ufite ubushobozi yamushyize mu cyumba ahantu ibintu byose akabimuhaye garahindurirwa akabona ibikoresho byose akeneye akabona ibiryo bihagije ariko ugasanga ryahohoterwa umwana ntabwo yisanzuye mu bandi uburenganzira bwe burimo guhohoterwa kandi akeneye gukina n'abandi akisanzura kuko abo bana nubwo bameze gutya akeneye kubaho kuko niyo bishimye umwe ahoza undi nk'aba ngaba baba bari hano umwe abera undi igisubizo ugasanga buri wese agiye afite inshuti yihariye kandi muri ubwo buzima bwe yibereyemo wa wundi rero uba mu rugo muri sosiyete atitaweho aricirwa na ka gahinda hahandi icyo akeneye nta kibonere gihe ntabona umushimisha ntabona umuganiza ntabona izo ndirimbo ntabona umunezero ibyo byose rero ni uburyo bwo guhohotera umwana imiryango myinshi rero ibikora mu buryo atari uko imwanza ahubwo batabizi ariko si byiza pe uburenganzira bw'umwana burushaho kubahirizwa burushaho kwitabwaho mu nzego zose zibishinzwe babigire mu ruhare ruhagije hari ubushize hari umwana
nari nagiye kwa muganga baramunyereka ubabyeyi ba mubyeyi baramujugunya abo bana banza iyo ababyeyi babo hari ababyara bakabajugunya bikaviramo no kukurira ku muhanda cyangwa gukurira ku gasozi bagahura n'ihohoterwa ry'abandi bantu batanazi hari ingero zimwe na zimwe hano zihari murakoze cyane izo ngero zirahari hari nk'abana n'icyo kintu cyatumye dufata umwanzuro cyane mwitangira gukora ikintu cy'ubuvugizi kugira ngo babana babashe kwitabwaho hari nk'umwana twambuye abandi banyeshuri saa kumi bavuye ku ishuri bamugose barimo kugenda bamutera amabuye bigaragara ko babikoze bo bumva ko batamubona nk'umwana nkabo ariko icyo gihe twakoze urugendo tujya ku ishuri tuganira n'ababana kudusaba uburenganzira ubuyobozi tuganira n'ibigo by'amashuri bitandukanye kugira ngo babana nibabona wa mugenzi wa umeze gutyo bumve ko nawe ari umuntu ntibamubone nk'igisimba ntibamubone nk'ikindi kintu ibyo rero ni byiza kugira ngo nabyabwa babana nabo ubwabo bakure bazi ko wa mwana atahuye n'uburwayi atahuye n'ibindi atahuye nayo madayimoni nk'uko babivuga ahubwo ari ikibazo yahuye nacyo nabo bakarushaho kugisobanukirwa muri urwo rugendo twakoze niho twaje gukuramo andi makuru muri abo bana bagenda bavuga abana mu baturanyi babo bahishwe tugenda dukora ubuvugizi b'abana benshi baciye muri iki kigo kandi basubira mu ngo zabo ubuzima burakomeza yego ntibyakuyeho ubumuga bari bafite ariko ryahohoterwa ntabwo ryakomeje mu miryango hari abana baza hano bakabavurirwa ababyeyi babo bakazaza kubatora bakabasubiza mu miryango ahari hari uwo twahoze tuganiraho kare ofumike abantu wenda wari iyo umubyeyi wari warabuze umwana we birangira amubonya murakoze cyane uwo mwana yabaye hano igihe yaje bamutoraguye mu muhanda ari umwana ubabaye icyo gihe babatoye ari abana babiri umwe bamujyana Gitagata undi aza hano inzego z'ubuyobozi zirabikora neza uwo mwana abasha gukurikiranwa umwana yaje afite ihohoterwa muri we n'umubabaro kuko wabonaga nta muntu n'umwe afitiye icyizere wabonaga adatuje warangara akaba yirutse ukabona ntatuje n'aho ari icyo umukoreye ukabona ntahari icyo gihe rero tubafata mu rwego tugomba kubafatamo muri bwa buryo bwihariye kuri buri mwana turamukurikirana umwana hatangiye kugarurira icyizere cy'abo bari kumwe kumwigiraho inshuti agatangira kuvuga utugambo dukeya kamwe na kamwe nibwo yeruye aravuga ngo yitwa Yannick niryo yavuga isi irindi nta rindi ni Yannick tumukomeza gutyo noneho igihe cyaje kugera nyuma y'amezi menshi mama we yaje hano noneho aje umwana akimubona ahita turi kararira akavuga woya mama woya mama woya sishaka mama woya avuga mama woya akarira kiruka nk'ikigo cyose ariko nyuma hamwe no kwicara no kuganira mu mwanya nyina ntimuganirize ujye umwibutsa udukuru twa kera umubwire byose muri uko kuganira umwana aza kurangira avuga ngo ndakunda mama njyewe njyana mama njyewe wumva kandi umuvuga ngo arayemera ko bajyana noneho barajyanye nyuma ubuzima burakomeza icyo kintu kiba icyishimirwa kuko mama we namubajije icyatumye ayo mezi yose ashira batari kumwe mama avuga ukuntu yarwaye akinjira mu burwayi bukomeye akaba kwa muganga igihe kirekire umwana amusigira nyirakuru arangije arabura bo bazi ko umwana yapfuye ari nako bamubwiye akurikiriye ariyakira nyuma rero ngo aganira n'abandi akajya avuga ukuntu ababajwe n'uko atigeze yishingurira umwana we nyuma rero nibwo waje kumbwira atari ko wagiye gushakira inyamata muri ya VH kushobora kubona umwana ahageze rero tuganiriye umumama nawe abaye munsi yano hanararira ibibazo biravuka ati byashoboka ko umwana wanjye akiriho umwe yarahagaze hariya undi aturuka nka hariya nyina we akimubona ati niwe ahita arira nawe biba ngombwa kumufata kugira ngo abanze atuze byabaye nk'akantu kanini keza ariko karangira neza baratahana natwe turishima cyane ko umwana umubyeyi we yari yariyakiriye ko yapfushije ariko kongera kubona umwana we byamugaruriye amahoro rwose menshi kuko yakoze urugendo ngo amushake ubanza turi kugana no ku musozo ubanza biri busabe yuko leta ishyiraho ibihano byihariye ku bantu bahohotera abana bafite ubumuga by'umwihariko ubwo mu mutwe ubushize nabonye umukobwa bateye inda afite ikibazo nk'icyo ngicyo kuri social media karatrendinga abantu bakajyana n'umuntu usanzwe wenda wagize utazi ubwenge na hano ubanza hari abo wakiriye bahura n'iryo hohoterwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina rikorerwa abana bafite ubumuga bwo mu mutwe ubanza rihari hano mu Rwanda rirahari cyane cyane rwose kuko abo bana barahari benshi babyara mu buryo butateguwe bagaterwa inda mu buryo budateguwe hari nk'umwana twabanye hano umwana yaravuye ku ishuri bisanzwe yigaga mu wa gatanu primaire
aragenda arataha ageze mu nzira agire crise ya igicuri noneho aho yakangukiye yakangutse bamufashe ku ngufu icyo cyabayeho birangira cyo kora ubwo yarakurikiranwe mu buyu kwa muganga nubwo batamenye uwo muntu ariko byarangiye nubundi asamye hari nundi nawe byabayeho wa nawe waba umubana dukurikiranira mu miryango nawe yarabyaye muri ubwo buryo we ntago yumva nta navuga bamusanze mu nzu atabiza arindaho umuntu amugeraho kandi umuntu yari umupapa ufite urugo nawe ngo nabana batanu ubuyobozi bwabigiyemo nyine burabikurikirana uko bigomba kubikora ariko icyatangaje bakoze ibishoboka baramurinda n'icyo ariko byararangiye arabyara ubafite umwana w'umukobwa ubari muri gardienne yigaga gardienne mbere y'ikorona ibyo rero birahari ryo hohoterwa ikintu wende umuntu yavuga ku buyobozi n'ukurushaho gushyiraho imbaraga cyane cyane kuri zinzego zihagarariye abafite ubumuga nibashyireho imbaraga cyane mu bintu byo kurushaho gukora ubuvugizi n'ukurushaho kwigisha kugira ngo sosiyete irusheho kumenya ihohotera bakorera abo bana kuko benshi barahari bakorerwa ihohoterwa ariko habayeho iyo nyigisho ihagije mbere yuko bashyiraho ibihano ariko bakabanza kwigisha bihagije byaba byiza kurushaho. So dusoza rero nicyo wabwira abanyarwanda muri rusange umunsi yari Miss Fiona wenda wasanga ubuta hari abandi niki ubuntu we butumwa bagenera. Ikintu cya mbere nabagenera ndabanza kubashimira. Abanyarwanda barimo gutera intambwe mu buryo budasanzwe bwo kwita ku bandi. Ni ikintu cyiza cyane yaba bo mu Rwanda no hanze y'u Rwanda bari mu baba diaspora n'ukuri barakora ibintu bidasanzwe bafite umutima wa kimuntu ubona bitandukanye kuvaho twatangiye gukora ikintu cyo kuvuga no kugira gute hari benshi bakora umurimo mwiza barimo kudufasha natwe turimo kugenda tugira impinduka ibyo rero sinabura kubibashimira cyane ariko nubundi tubasaba ngo bakomeze kuko iki gikorwa ni igikorwa gihoraho nicyo gufasha kugeza ku mwuka wa nyuma kuko uyu muntu umeze gucyo twahereyo tuvuga ufite ubumuga bwihariye noneho bukabije ni wa wundi utavuga ngo urafasha ngo ejo ngo azagera kucya agire gutya agera hayigeze nuko umufasha kugera ku munsi we wa nyuma ibyo rero ntago twabyishoboza niba ufashije imana nigufashe ukomeze ufashe kugira ngo natwe duherekeze wa muntu kugeza kuri wa munsi we wa nyuma murakoze sasa mwakoze cyane uyu munsi reka tusubikira hanizera ko tuzagaruka nubundi ni karibu ibihe byose kandi turabashimira cyane ubuvugizi bwiza mukomeza kudukorera impande zose murakoze cyane murakoze